duhere no kuri Bebe ko kuba ko twagiye nanjye ngo twadufite ngirango indoro twadufite indoro gusa first no twadufite indoro icyo gihe indoro nagateje twadufite indoro nagateje nyanga turi aravuga sasa mwitamwe ubuti twabaye abastar tujya no kwa Bebe oya nagaruka kumva ko abaye umustar ushaka gutera imbere uri inginga rega nta kintu cyoroshye nyine twagiye kwinginga okay ariko Nago byakunze nago byakunze nyuma amaze kubona ikintu turimo gukura aravuga okay now you're ready the tattoo When I want a baby core, now the one they mewka. You won't go not get carries of Genji and Hago Jagusamon or Harure Kavutioya. I can bend it. Yes, I want it to go and I tell you that I've got, hey, I know you girls, especially Nanina. This is not Yanni, because I'm horrible. Ndabizi yuko nyiri kure cyane. Nayo wamba. Na bivuze ko batari buguhe baretse gusaba. Ya na gusaba. Na gusaba kandi bivuze ko batari buguhe. Bivuze ngo David arabaza ariko. Yaratuze. Aratuze avuga ye ndabazi ndabazi ariko nani. Ako amafaranga gukora iriya video. Niba utari na radio gushaka amafaranga gukora iyo video. Niba naguhaye na collab. Kubera icyo uri kwihuta. Iyo babahaye collab. N'amafaranga rimwe bwo nyine mugomba kuyatanga byose ugiye gukorana na David byose kamwirengera David anakwemere gushyiramo na chorus gusa ntaga ari buze kujya kuguha amafaranga akora video kora ntaga gukeneye ni wowe umukeneye ibingi ntabwo ugiyeta bibya cyakintu cyo kuvuga ngo kuko ari mwebwe mu mukeneye yageze nk'umujyugo cyangwa no haze igihugu ntabwo ashaka gupromoting indirimbo yayo yakwemereye kuyikora re promoting yakwemereye akavuga ya yenda yayikunze cyangwa yakwemereye yabikora ako se David akeneye promotion ya Charly nani hano muri Kigali ntabwo ukeneye no kuvuga ngo yenda ashaka no kuyipromotinga kugira ngo kugirire neza no kubona ifoto yawe kuri page ya David ntako batakugize ariko niwe uri bwirukanga kuri iriya ndirimbo kubera ko wowe nta nubwo akeneye kwirukanga bivuze ngo mukweshe imbaraga nyinshi cyane kugira ngo mubashe kuba mwabageraho cyane imbaraga nyinshi cyane muzagira rya kuri ba David abo ngabo imana imana nko mukitegerezo cyane uyu munsi ari abafana bari kubumva bashaka kuti eh turifuza kuzabona collab ya David na Charly na Nina mwumva ari nka ryari turabyifuza turabisaba imana kandi imana ni izi gihe when we are ready kora kimwe byose biba na twakubwiye ko twasabye Bebe ku collab mbere ntibyakunda I have to be my own. Uzajya he kwambira ati mfite nda nk'ukwezi nahari ugasanga bivuyemo kandi nka bya bindi byose ntabwo ari nge wongeye kuguhamaga